Mwanya ngo tumanuke mu karere ka Bugesera, kanjye kukwereka ibyiza bitatse aka karere, mu bikagira keza kurenza utundi. Gusa ndaza kukubwira bike kuko mvuze byose bwakira bugacya. Ariko mu bitaburamo mu byo ndi bukubwire harimo ikibuga cy'indege kiri kubakwa mu mirambi yaho, ndetse n'ibiyaga n'inzuzi byaho byiza. Ok, niba uturutse mu nzira zishobora kugucisha i Kigali, wowe ikoze muri gare ya Nyanza ya Kicukiro, ubundi ukatishe kwerekeza mu Bugesera. Humura, ni urugendo rw'iminota, kuko iyo wambutse Nyabarongo gusa uba wahageze. Ukigera mu mujyi wa Nyamata rero, reba impande zose witonze, ubundi utangire uhumeke amahoro y'i Bugesera. Reka twatake tujye kureba ikibuga cy'indege this way. Ukiri muri uwo mujyi wa Nyamata, ikoze muri gare ho gato, ubundi ufate ikinyabiziga kikwerekeza mu murenge wa Ririma, iwabo w'abeza. Uraza kumanuka werekeza ugera aho bita Riziyeri, ukata ibumoso bwawe utangire umuhanda gakondo. Uraza kwisanga mu gasantere ka Nyabagendwa kazwiho gushyuha no gucumbikira abagwizatunga. Tinda muri iyo santere kuko ntiwahava, ahubwo komeza umanuke usatira igororero rya Bugesera, hafi n'ikiyaga cya Kidogo giteye amabengeza kubera imimerere yacyo n'uburyo butangaje cyaremwemo. Dore kino kiyaga cyabayeho kubwo kubaho k'uruzi rw'Akagera. Iki kiyaga gikoresha cyangwa se kibamo amazi aturuka ku myuzure aba yaturutse muri ako Kagera. Iki kiyaga cyavutse vuba, dore ko abakuru b'iwacu batubwira ko muri za 60 bacyambukaga n'amaguru yabo bigendera. Komeza imbere winjire mu isantire ya Ririma ibamo abantu inzego zose, ishyushye kubera ibikorwa remezo bihabarizwa, harimo nk'isoko, ibigo by'amashuri bikomeye nka Groupe Scolaire Ririma izwiho kuba yarareze abasitari nka Papa Sava. Hari yewe n'imikino itandukanye nka table tennis, football ndetse n'iyindi. Ariko kuko twishakira ikibuga cy'indege cya Bugesera, fata akamoto cyangwa ubwire ugutwaye uti: "Nkomezanya mu k'abagore." Ndabizi urasetse kubw'iryo zina, ariko reka tube sérieux kubera ko ibyo tugiye kureba nabyo biraremereye. Kubera ko dukeneye ahantu hitaruye ho kubasha kureba iki kibuga cy'indege, kuko kukinjiramo bitemewe, niyo mpamvu nkujyanye muri iyi santere ya Kabagore. Oh, ubwo tugeze mu Kabagore, va ku kinyabiziga cyawe, ubundi uhindukire mu bumoso bwawe, wihere ijisho iki kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera. Urahita ukeka ko nakuyobeje nkakujyana za Los Angeles. Ha, oya da, iyo ni Bugesera. Oya yewe, si umunsi wo kubeshya. Reba neza, wenda kuko utigeze uhagera mbere wabitekereza, ariko ni uko utagiheza. Ariko iki kibuga cy'indege menya ko gishashe ku buso bwa kilometero kare 2500. Kizaba gifite umuhanda w'indege, runway, ureshya na metero 4206. Uyu muhanda uba ushobora kwakira no guturisha indege rutura nka Airbus A330 cyangwa Boeing 777. Mu cyiciro cya mbere cyo gukorwa kw'iki kibuga cy'indege, kizaba gifite ubushobozi bwo kuba cyakakira abantu miliyoni 7, naho mu cyiciro cya kabiri uyu mubare uzikuba inshuro ebyiri ugere kuri miliyoni 14. Ngayo nguko ibya bimwe biri mu Bugesera. Niba ushaka kurara, yewe reba impande zose, hari amazu meza wararamo, cyangwa niba utaha gerayo amahoro, dore ko urugendo rutarenga isaha n'utunota dukeya utaragera mu murwa. Bantu banjye rero, ngaho nimumbwire nihe handi mushaka ko dutemberana. Hambwire muri comment, kandi wibuke gukora like, subscribe niba utari wakayikoze, ndetse n'agashare. Ndabikunda cyane kandi nkabibashimira. I love you all.